Muraho, reka tubasuhuze kandi tubaha ikaze hano kuri Bumbogo Real Estate. Iyi nzu rero ngiye kubaha, iyi nzu muri kuyibona ifite ibyumba bigera kuri bine na salo. Iyi nzu murabona inzugi ziyikingishije, ngiye kuyibihera ku mafaranga make cyane. Amafaranga make cyane. Iri muri parcelle igera ku buso 300, ndakeka rwose bugeraho, ikaba iri mu miturire, ikaba yakisesinga umuhanda, ikaba iri muri karitsiye nziza aho yegereye ibikorwa remezo hafi ya byose rwose, amazi, umuriro hafi, ibintu byose, amashuri, ivuriro riri hafi cyane muri metero nke cyane, amashuri ari muri metero nke cyane, hafi n'umuhanda principal. Iyi nzu ihagaze miliyoni 7, nicyo giciro. Wumve ko rwose ari nka cyamunara. Iyi nzu iri kugurishwa nka cyamunara, mbese impamvu iri kugurishwa ni uburyo buri urgence rwose. Umuntu ugira gahunda akabona aka kavidewo ahita aduhamagara, nabona nimero idacamo atwandikire, ahita atwandikira tuhita tugusubiza. Murabona ko yakisesinga umuhanda, iri muri karitsiye nziza cyane. Aha hantu urahakunda ndabizi, reka mpagukundishe kuko ni heza. Ngewe nakunze ahantu, kuhakundisha umuntu ntabwo bijya bimbera imbogamizi. Ni ahantu heza hafite view nziza, hakunde pe, hakunde, cyangwa uhakundishe na mugenzi wawe, nzi ko araba atoraguye. Ni nko gutoragura ingoma mu giteme kugura hano hantu ayo mafaranga. Ikibanza cyaho ubwaho kiri guhagarara miliyoni 8. Tekereza nawe uhaguzemo n'inzu, niri ahantu heza. Murakoze.